Umunsi Minisitiri w'Ububanyi n'Amahanga wa Tanzania January Makamba yasoje uruzinduko rw'iminsi yagiraga mu Rwanda. Mugenzi wacu Pasco Buhura ngo haye n'ikaze wakurikiranye ibijyanye n'uru ruzinduko rwa Nyakubahwa Minisitiri w'Ububanyi n'Amahanga wa Tanzania. Rusobanuye iki mu gihe nk'iki? Mu by'ukuri urakoze Gloria, mbanze na gusoze nawe, ariko mu by'ukuri navuga ko rwari urugendo rw'ingenzi cyane muri iki gihe. Ni igihe navuga ko politiki y'akarere irimo ibibazo byinshi cyane cyane ku mutekano w'aka gace, ahanini bishingiye cyane cyane ku bibazo biri mu burasirazuba bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Congo. Ngira ngo muzi ko Tanzania ari umunyamuryango wa SADC, akaba n'umunyamuryango wa East African Community, bivuze ngo hari uruhare ifite inyuze mu muryango wa SADC. Nubwo mbere muri East African Community ingabo zagiyeyo mbere itari irimo, ibyo rero ni bimwe mu byo baganiriye mu bijyanye n'umutekano w'akarere impande zombi. Kuko buriya nanone umutekano w'uyihungabanye mu Rwanda na Tanzania bifite ikibazo, ariko nanone kugira ngo habeho no kwizerana, kuko kuba hariyo ingabo bohereje hariya hari icyo bisobanuye nanone ku mutekano muri rusange. Ikindi gikomeye cyane ari nacyo turi bwitsaho cyane ni ikijyanye n'ubukungu. Ikijyanye n'ubukungu kuko Tanzania ni umuhora w'ingenzi cyane ku bucuruzi ku Rwanda, haba kohereza no gutumiza hanze ibiturukayo. Ngira ngo muzi ko hafi 80% y'ibyo u Rwanda rutumiza, uyu munsi tuvugana binyura ku cyambu cya Dar es Salaam. Icyambu cya Dar es Salaam bivuze ngo impamvu ni iyihe? Ni wo muhora woroshye kuko nta kindi gihugu unyuramo, bitandukanye no kunyuramo guca Mombasa bigasaba kunyura Uganda, aho hose ugenda uhura n'inzitizi n'amategeko y'ibihugu bitandukanye. So Tanzania hari January yahoze abwira mugenzi we w'u Rwanda, ndavuga Dr. Vincent Biruta, avuga ko mu by'ukuri mu byo bagiye bakora harimo kugenda bakuraho za nzitizi nyinshi zagiye zigaragara ku bacuruzi bagenda babyinubira cyane. Murabizi hagiye habaho imbogamizi nyinshi zagiye zituma abantu bavuga bati gukoresha Tanzania byabaye ikibazo, ariko muri ubu ngubu basa nk'aho hari byinshi bagiye bavugurura, harimo no kuba uyu munsi tuvugana nanone Dar es Salaam Port cyangwa Tanzania Ports iri hano mu Rwanda ifite icyicaro. Ni ukuvuga ni ubundi buryo bwo kureshya ishoramari ariko n'ubucuruzi, kuko barubaka wa muhanda nanone hakurya Rusuma, abenshi bagerageje kwambuka barabizi ko ari umuhanda utari nyabagendwa cyane, ariko ubu ngubu barimo kubaka. Ni nabyo yari arimo avuga ati ibikorwa bigeze kure kandi batanze n'imirimo ku bagomba kubikora, birimo kugenda neza. Yego, Pasco. Ikindi wenda gatoya kuri iyo cy'ubucuruzi. Ku bijyanye n'ubucuruzi hagati y'ibihugu byombi? Ku bucuruzi kuri ibi bihugu byombi, mu by'ukuri ni ubuzima ku bihugu byombi. Tanzania irinjiza bitewe n'ibyo u Rwanda runyuzayo, ariko nanone u Rwanda rukeneye gukoresha Tanzania kuko nta cyambu dufite. So muri makeya ni ibintu by'ingenzi, hari ukubaka icyo cyizere cyane cyane ku bijyanye n'ubucuruzi. Ikindi cya kabiri, muri u Rwanda ni ahantu h'ingenzi cyane mu kwambutsa ibicuruzwa kujya mu bihugu ibindi by'ibituranyi nka Repubulika Iharanira Demokarasi ya Congo, kubera imihanda myiza. Hanyuma Pasco, mu biganiro Minisitiri w'Ububanyi n'Amahanga January Makamba yagiranye n'abayobozi bakuru b'igihugu, hari ibyagarutsweho nk'ibijyanye no kubaka umupaka wa kabiri uhuza ibihugu bituranyi, ni ukuvuga u Rwanda na Tanzania. Ibi bisobanuye iki? Ese wari uhari? Ntabwo uhagije? Bisobanuye iki? Wari uhari ushobora kuba wari uhagize mu rwego rumwe, kuko ni wo muhora w'ingenzi cyane ugenda ukagera Dar es Salaam. Nakahe kamaro ku mpande zombi? Akamaro rero ko kuba bafungura undi mupaka ni ukuvuga ngo abaturage b'ibi bihugu urebye cyane cyane uturere duhana imbibi, ubwo ndavuga Uburasirazuba ndetse n'akarere nka Ngara ugafatana na Kagera muri Tanzania, mu by'ukuri ni abantu bamwe, ni abantu bagenderanira, ni abantu bafite ibikorwa ku mpande zindi kuri buri ruhande rw'umupaka. Hakiyongeraho koko yuko benshi ni n'abavandimwe ku buryo banashakanye. So habaho kuba rero hatari umupaka muri gare ya gace, ndavuga ka Kerwa avuga buriya ifana imbibi cyane na Nyagatare, ni ukuvuga naho ni ukwambuka Akagera niho hazashyirwa uriya mupaka. Ariko impamvu ikomeye ni iyihe? Abanyarwanda kugira ngo bajye
kerwa byabasabaga kuzenguruka bakanyura Uganda bakanyura za Gikagati noneho uyu munsi n'umutanzania washakaga kugira ngo yambuke neza mu buryo bwemewe n'amategeko byamusabaga gukora uwo muzenguruka akanyura mu kindi gihugu kugira ngo garuke mu Rwanda ariko uyu munsi ibyo byose byanatezaga n'ibibazo by'umutekano muke kuko hari abantu bambukaga mu buryo bw'amagendo hari bicuruzwa byambutswaga mu buryo bw'amagendo hari abantu bakoreshaga inzira zirimo ibyo twakwita ko ari risque nko gukoresha Akagera uzi ko abantu benshi bakoresha ubwato bw'imbaho rimwe na rimwe ni risque inzira zashyira ubuzima bwabo mu kaga mu byukuri rero navuga ngo ni inzira y'ingenzi cyane kuba bafungura hariya kugira ngo boroherezanye imigenderanire ariko n'imicururizanye ngira ngo hari bamwe bazi ko hari n'abatanzania bajya bambuka bagakora isoko hakuno hano za ndego muri mu Rwanda so ni ukuvuga ngo aba bantu bafitanye imibanire y'igihe kinini cyane y'imyaka myinshi bari bakeneye kuba bagenderanira ariko hejuru y'ibyo ngibyo ni n'urwego rukomeye cyane mu bukungu aho kugira ngo bajye bazenguruka banyure ruguririya bikabafasha kugenderana no guhahirana mu buryo bworoshye kimwe nuko nabavuye Uganda mu bice byo bya zamutukura n'ahandi bashobora gukoresha umupaka kurusha kuzenguruka ngo unyure rusumo ariho kure reka ngushimire Pasco Buhora murakoze cyane.